Shuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi Mworozi tugitangirana na gakoni ndetse naho duhereye tubona icyo tujye kuganira kuri uyu munsi tujye kuganira ku bworozi bw'inka turi mu karere ka Nyagatare turaganira ku bworozi bw'inka ariko bukozwe kijyambere kuri uyu munsi turasobanukirwa neza ese inka zikwiye kubaho gute ibiraro by'inka bigomba kubemeze bite zikwiye kurya gute zikwiye kubaho gute bwa buzima bwa buri munsi ibyo byose nibyo turi buganire mu kiganiro cyacu icyo usabwa nko kubimenyereye kimwe gusa no kutava imbere ya televiziyo yawe televiziyo Rwanda uyu munsi dushobora gusoreza ku kizamini urangara gato wabona guhaye zero y'amatwi naho ugiye mu bigori impugira mu miceri none kuvugiriza mu nka byarane tuguhaye ikaze mu kiganiro Muraho neza cyubahiro. Muraho. Cyubahiro Edwin. Yego. Mumeze mute Nyagatare. Turaho, turashimye. Mura turushiki. Amata. Amata. Ubwo ni naryo banga ryo kuba mudusumba. Oya, oya. Yego. Mumeze neza. Ni sawa. Inka zimeze neza. Inka ziraho nk'uko mubibona. Ziraho ko ushobora kumva uko epo ko zimeze neza. Ntabwo zimeze neza. Zimeze neza ni uko dufite akazuba kenshi. Eh. Tukaba dufite imirimo myinshi muri iki gihe iyo ari igihe cy'izuba tugomba kuzikorera indi mirimo myinshi yego turaza kubiganiraho tujye kuganira ku bworozi bwa kijyambere bivuze ubworozi bwa kijyambere mu nka nkamwe mwaboroje mu biki twumva njye mbyumva nk'ubworozi bugomba kujyamo investissement nyinshi ishoramari ishoramari yego n'ubworozi butandukanye n'ibisanzwe byo tuzi muri gakondo aho uragira ugashora ugakura ugakama yego twebwe dukora akazi kenshi kurusha akinka zigomba gukora yego twe tugomba kuzikorera tukazizanira ibyo kurya tukazizanira iyo mazi tukazizanira zikaguma hamwe ku buryo twe icyo ziduha ari umusaruro gusa w'amata yego umuntu yumvishe ko turugana ku bworozi bw'inka akabona turi Nyagatare akongera akabona kandi turi mu biraro akesha agira ngo ntabwo ariho turi kuko abenshi bamenyereye ko inka zororerwa mu ifamu ku gasozi zikarisha zikisanzura ariko hano siko bimeze kubera iki nyine ni wa musaruro tuba tuzikeneyeho inka za kijyambere z'inzungu nk'izi izi ni z'ubwoko bwa Frisian ni inka zitagomba kugorwa kubera zitanga umusaruro mwinshi zigomba kugaburirwa ibiryo bifite ingaburo ihagije irimo ibyangombwa byose zikanakorerwa akazi ko guhora zituje noneho nazo muri bwa buryo bwo kutarwara kubera buriya iyo zishize hamwe biroroha gukontorora icyitwa indwara uburondwe n'ibindi byose bisanzwe biba hano mu gace k'iwacu noneho wazirindi iyo ndwara wazigaburira neza zikaguha umusaruro mwiza yego niyo mpamvu tugomba gushiraho ibiraro rero natwe hano muri Nyagatare yego aha hari wari ubikomoje ariko none ibyo tujye kuganira byimbitse yego kuba inka itakororerwa hanze mu ifamu cyangwa handi hafunguye yirirwa igenda irisha bikaza mu kiraro impamvu ni iyihe nyirizina none impamvu bikubiye hamwe byose ni byose nge nabyita kuziha ubuzima bwiza inka buriya amata iyo tubona iyo ukama inka kugira ngo iguhe amata nayo birimo gutanga imbaraga yego imbaraga rero imbaraga zivuze energy gutanga izo mbaraga rero iyo wazigabanyirije ahandi hose hose zigomba gutanga imbaraga nawe mu mata zirakwitura yego so izi nka rero iyo zitagenda genze zishakisha ubwatsi zishaka amazi byose zibibonera icyarimwe ahantu hamwe kandi harimo indyo yuzuye nazo zirageraho zikaguha wa musaruro twahereyeho tuvuga ikindi nk'uko nabivuze hano muri ibi bice byo muri iki gice cya Rift Valley tugira ikibazo cy'uburondwe kandi aho zo zikomoka ntabwo zibugira so muri DNA yazo ntabwo zigeze zimenyera ku ikitwa iyo ndwara y'uburondwe yego niyo mpamvu rero usanga kenshi abo ngabo bose baragira bagenda bajya mu bishanga nahe niho ubona bakoresha amafaranga menshi mu bijyanye n'imiti ariko twebwe aha dukora preventative medicine preventative ubwo ni gukumira cyangwa kwirinda gukumira kwirinda gusa ku buryo natwe muri kino kiraro birashoboka yuko hacamo izindi nyamaswa mu ijoro zikazana ubwo burondwe ariko zikaza zigasanga natwe twarangije kubyimira
naho ubundi iyo tuzigumishije hamwe tuzi environment yazo na nahamwe zishobora guhurira n'ubwo burondwe yego ubwo burondwe burica bukangiza karite y'amata so ni muri byose hamwe nje nibyo navugaga ati na gaciro k'ubuzima bw'inka yego hanyuma rero wari udusobanura impamvu inka zidakwiye kuba ku gasozi zirirwe zigenda zizerera muri uko kuzirinda ni mu biraro ikiraro cy'inka cyakwiye kuba kimeze gute okay habaho ibiraro bigiye bitandukanye niba nimuzanasura n'abandi borozi burumwe agenda afite design ye njewe yingi njya kuyikora nayikundiye ikintu kimwe iyi yitwa yitwa open shed crop open shed crop yabaye developed na Israel niho nagiye kwigira ndi nkomoko muri Israel niyo muri Israel na hantu nawo washuha cyane atandukanye ariko bo umwimerere waho nuko nugutuma inka buri inka igira uko yisanzura yarenza kwisanzura ikanagira naho itamase menye ko muri bya bindi byose nubwo dushaka amata ariko naye amase ayaduhagazemo rwose nayo nayingira kamata aya mase niyo dufata tukongera tugashira mu mirima yacu tugashiraho dukura ubwatsi tugashiraho dukura ibyo bigori na soya n'ibindi twaweza tukanakora compost tukagurisha step ya mbere yo mu gukora compost ni ukuba ufite ahantu aho aya mazi y'imvura atagera kuri ya masatos yego ubu ngubu ubw'inka buri inka niba wayibariye metero kare 10 cyangwa 15 bivuze n'inka nayo buri igira ubwenge nago yitaye amasahantu nago ari kwirara kereka ari kwa kundi bakora bya biraro aho bazifungira nabwo irarita ishimye so rero yaho yitaye amase mu gitondo haza umwe muri bano bahungu bacu akazana amajagu agasanza umunsi ukurikira aya mase dore aba yaranje kubiva iryo vuba arangiza kuvangana na buriya bwatsi bwasi ubwo ziri busigazemo iyo zirangije kurisha buri gihe bigenda bikora igitanda gishyushye cy'inka noneho inka zikaryamaho zimeze neza icyo ni kimwe cyo kugira ngo noneho nyuma y'amezi nkangahe icyo gitanda kuri metero kare nk'izi zose 720 usanga dufite amase menshi yo kugira ngo tuzakore compost cyo ni cyane aho turaza kuhagera cyane ku kijyanye n'ifumbire cyangwa ya mase ariko tukiri ku kiraro nari nyirimo kubwira iki iyo open shed crop ikindi rero inka kwisanzura ubundi inka nayo ni nk'umwe kuba twe twaracuze inzingi zigendamo zitambukamo buri imwe idafite constriction idafite imbogamizi constraint sorry imbogamizi kuburyo nayo yumva ifite iwabo heza so iyo atari ukuvuga ngo irarira muri kiriya kibumbiro gusa cyonyine iragenda nayo nazo ziba zifite amatsiko zikagendagenda zishakisha hariya hari iki hariya hari iki ugasanga mbese iyo inka ifite ubuzima bwiza kandi yishimye iragiraho nayo ikaza ikabaho neza igatanga umusaruro mwiza ibyo ntabwo byahura na cyakindi mwayirinze hanze cyo kwirirwa igenda genda itakaza zambaraga ariko urumva natwe twakinyanye nayo mu gihe muri psychology urumva nayo irumva iri safe kandi nabwo bya bintu byo twarwanyaga nabyo turimo kubirwanya kuko ntabwo zirenga ire kirenga ziriya mbibi natwe rero n'umusaruro w'ahantu hangana gutya tukawubona ikindi ntavuze kubera iwacu hashyuha cyane buriya hagati y'umugongo n'ibati agomba kuba harimo metero eshatu umugongo w'inka average n'ibati agomba kuba harimo metero eshatu niyo mpamvu iyo uhagaze hariya nawe urumva ushyushye buriya igihe twitororaga twari turimo kubira ibyuya ariko ureba ahangaha wagira ngo turi muri conditionnaire urumva so nazo inka zitwa frisian zigomba guhora ziri ahantu hari kuba urumva hakonje noneho iyo uzihaye iyo environment yaho ziri comfortable inka rwose nibwo ihita iguha umusaruro kandi ibyo turabibona iyo tugiye no kugura inka ahandi zikavayo zari ziri kuri litiro runaka iyo zigeze ahangaha zitangiye gufatwa neza gutya zirageraho zikongera umukamo natwe vice versa iyo zivuye ahangaha zifashwe neza umuntu akazigura akazijyana ahandi ku gasozi baragera bakavuga ngo utera umwaka ngo inka ziragenda zigapfa so rero kandi ari ibyo ngibyo gusa ari ni investment uba wahaye inka kugira ngo zibeho neza yego uko iki kiraro nakibonye hari igice kimwe kirimo kirasima cyakira betoni hariho sima ariko hano turi handi hajya amase nta sima ihari okay bitandukanye kubera iki ubundi sima buriya nubwo abantu bubaka ibiraro buriya nabo nago barabonaza nago babona ingaruka za sima ku nkokora z'inka kuri coves kuri nono cyangwa ibijanja by'inka nago bo baba babibona bo baba bubaka ikintu kigaragara gifite isuku
kimeze neza ariko ubundi sima ni ikintu kimwe kibi mu kubijyanye na joint na hooves zing ubwo ni nko kunkokora n'amavi hamwe noneho n'ibijanje iyo abantu bakoze aho kurira nkatwe iziriya metere ebyiri uko muzibona nizo zibetonye nizo zifite beto beto yahariya no kugira ngo natwe nubundi iyo dukuka duhita twongera dusubirari ariko iyo zirimo kurisha hariya amaganga yazo niyo mpamvu yonyine yabe kugira ngo amaganga yose agendere muri uyu itiyo nayo tuzayafate tuyajyane mu byo twateye naho ubundi zirabizi nawe urazibona iyo zigiye kubyagira iyo zigiye kubyagira zivuye kurisha zihaza nta nimwe ubona iryamye hariya ku isi zose ziba zaje kuryama ubwo twese twabonye amaganga nazo zabonye aho ziba hameze neza niyo mpamvu rero twe tudakoresha sima ubundi ngo mu bworozi bwa kijyambere ku betona cyangwa gushyira beto mu kiraro hose ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza ni bibi cyane yego ni bibi rwose mukunzi wa televiziyo Rwanda turacyari kuganira ku bworozi bw'inka ariko ubworozi bw'inka bukozwe kijyambere twamaze gusobanukirwa aho inka zakagombye kuba ziri yaba ikiraro twabonye kukubakira gukoresha sima atari byiza inka zitabona uko zibyagira neza ariko none reka tujye mu buzima nyirizina uretse ikiraro cyangwa aho ziba mu Kinyarwanda baravuga ngo umuntu niyo bavuga ngo inzu baravanga inzu n'icyo uyiririyemo ariko se cyakiraro inka zo ziboneramo iki tujye gukomeza n'undi tugana na Cyubahiro aradufasha neza uko zibaho ibyo zirya amazi ubuzima bwazo kuzirinda indwara ibyo n'ibindi byose turacyari kubiganira hamwe turacyari mu kiganiro Tera Intambwe Muhinzi Mworozi dukomeze tubane yego hanyuma rero tugere ku bibumbiro ibibumbiro bigomba kuba bimeze bite hano nabonye ni byinshi inka iri isanzwe kubera iki ikibumbiro bigomba kuba bimeze bite ubundi natwe iki nuko tuzagera aho tugihindure nacyo ni bya bindi bya flexibility y'inka gusa kwisanzura ubundi urabona nahariye mu bibumbiro byacu nubwo harimo ubu cluster ubu box bumwe kugira ngo ushyire mu mutwe nabwo nahariye hari ibyo tugomba kwikosora ubundi nabyo tuzagera tubikureho hajyaho aho inka zigenda zikisanzura gusa ahantu harehare ku buryo uzagira nta byumba birimo ku buryo inka igenda ikarisha hameze nk'aho irimo gutoragura kuri sima noneho ukazajya uzana ubwatsi gusa ukabugarura kuri kunka nawe rero bikakugabanyiriza ka kazi buriya natwe gukoramo amasuku mu bibumbiro biragora cyane kujya usanga iyo twafashe umunsi wo koza ibibumbiro nibwo usanga turimo akumba ku kandi ariko abaye ari ahantu hamwe haranguye hameze gutya haba abantu nago umurongo umwe byaba byoroshye nago ugomba kwishyura abakozi bose bagomba kubijyamo tugaruke rero kuri cya kindi ugeze gukomoza ku kijyanye n'aha duhagaze hajya amase ari nawe azaza gutanga ifumbire ariko numvishe nanone ari nk'isaso ku abandi ngira ngo iyo banubaka bashyiramo iriya beto baba bagira ngo inka itazaryama muri ya mase byorohe gukuka bitazanduza inka bitazatera ifumbi ku niko babivuga ariko mwebwe ndabona ari bwo buryo muhitamo kubera iki urumva nyine iyo ubyize iyo ubikoze ukabibamo neza nawe ugera ugakora innovation buriya icyitwa ifumbi biterwa n'amase atose twebwe hano ubwo twarangije gushyiraho iyi shade uko ingana aha hose iyo umuhungu aje agacishamo majago ya masaka yasanze bucya ya mase yumye amase iyo yumye noneho urabona natwe utumeze nko kuri balansoir ni nka matera n'inka nayo yije ikaryama ahantu humye hasashe ubona rwose iryamye neza kandi imeze neza ikisanzura so rero ni bwa buryo bwo ubyiga nanone atari ukuvuga ngo ngewe mfite icukiro nshize kuri sima gusa inka zikazagera zigakoboka ku nkokora n'ibindi ngo uracyarwanya ifumbi kandi nabwo zirajandamye kubera uwo nguwo uri bukore ikiraro cya sima hose na mafaranga wabona yo gusima hano ahantu hose ubwo nawe arakora ahantu hatoya yuzuzemo inka nyinshi ayo mase azaba menshi kurusha wa wundi uri bukuke nabwo akazagera bakarwara yafumbi urumva so twe aho kugira ngo ubikore wakwiga iyi ngiyi ni manual science kugira ngo umenye ubundi bitwara igihe kingana iki bikeneye akayaga kangana iki kugira ngo bigere aho amase yumye noneho bigahita bimera gutya ibyo byari bimwe mu by'ibanze nk'ikiraro ukwiye kubaho ariko ntabwo izaba hahandi twanakomoje ku kijyanye
nibira bibumbiro ntabwo izaha bitarya yego izi nka nabonye muzigabura ubwatsi ngumwe kubera iki ya icyo rero ibyo biriya byumye ni uburyo bwo gukonservinga ibyo kurya kumisha ubwatsi ni uburyo bwo gutuma buramba so mbaye mfite ubwatsi butose nago bwamara iminsi itatu utarajyamo mungu cyangwa butaratangira kujanda mu cyabubore ibubore hajemo za buriya bukoko bwose so iyo ubwumishije bituma ubika bwinshi iyo ubwumishije n'ubundi hari nutrients zivamo ako nago ari kutije inunga na yes intunga mubi nago ari zose zizavamo iyo ubwumishije ku rugero kuri nka 60% 60% ubusigaranye urugero rwiza rw'intunga mubiri kandi nabwo ukabika bwinshi impamvu rero tubika ubwatsi niki iryazuba twavuga rya Nyagatare ntabwo twe tugira imvura ihoraho nka Ruhengeri sorry Musanze ibice by'amajyaruguru na Gicumbi urabona aborozi bonje nsura nkahariya usanga buri gihe bafite imvura kubyo ahubwo ubwatsi bwo ushaka nkatwe dufite ubwatsi bwoko bwa za crash gana niki udufasha kugira ngo twumishe bwinshi wo bashobora no kubutera mu butaka inka zigahora ziburisha ariko twebwe kubera turi muri Nyagatare hari igihe cy'izuba icyo gihe nicyo rero tugomba gukoresha kugira ngo dustocking ubwatsi bwinshi kugira ngo inka zitazabubura mu gihe kanaka ubwo ntihaba harimo ikintu cyo kuvuga tuti duhunika ubwatsi cyangwa tubika igihe kirekire zirya ubwumye bikaba byandi by'amabura kindi bikazanagabanya umukama biterwa n'ukuntu bikoze buriya rega niyo mpamvu nakubwira ati mu bworozi bwa kijyambere ukora akazi kenshi kurusha inka so iyo nkuko mubona zino bales harimo bales z'ibishogoshogo bya soya bales ni amabere ni ibirundo cyangwa ibipfunyika by'ibyatsi bikorwa n'imashini izo bales yitwa iki ishogoshogo cya soya haba harimo proteine nyinshi yitwa ya cross gana akaba arimo carbohydrate nyinshi none iyo ubivanze kuri ratio nziza urongera nabwo ugakuramo ya mixed ration nziza ishobora kugira ngo iguhe intunga mubiri zisanzwe none wakongeramo n'ibindi dukora byitwa silage y'ibigori nayo ikazongera n'uwo mukamo nanone so biterwa n'ukuntu ugenda ubivanga buriya buri nta farm cyangwa nta mworozi n'umwe ugira recipe imwe ngenzaza kubereka iyanjye cyangwa ngo indyo imwe buri umwe nyine akoresha ibyo byafite hafi na hafi ariko rero akanakoresha nawe ubwenge bwe kubera buri munsi aba abona ukuntu umukamo ugenda uzamuka cyangwa umanuka n'umubiri w'inka ze n'ukuntu zimeze n'ukuntu zirwara n'uko zikira ku nka zitanga umukamo igice cy'amazi cyangwa amazi ni ingenzi cyane ariko nko ku muntu turabimenyereye niba nari ibiryo byumye ngenera amazi menshi kuruta umuntu wari hagatoye cyane gato kikoroshye ku nka ho bigenda bite cyane kuko bavuze muri iki gice kinashyuha bwa bwatsi bumye ntabwo bashobora kugabanya wa mukamo kubera ko nta mazi ari muri bwa bwatsi niyo mpamvu rwose dukora investment n'amazi cyane ubu ngubu nizuna mukaburi umwe uko igenda yunamuka iragenda nabwo ikongera gafata ku mazi ikongera kagaruka uko so kwinaniza kuruta ko umuntu yahereza ubwatsi bubisi ikabifatiramo n'amazi yego rwose ariko bitandukanye nanone na bya bindi twavugaga kubika ubwatsi igihe kirekire ntabwo wabubika ari bubisi kandi nabwo nago twe turi ahantu hahora hafite ayo mazi y'imvura cyangwa yo kugira ngo duhore dufite ubwatsi bubisi ubwo rero kuri abo ngabo bahafite iyo aho navugaga bo nta kibazo izo nka nyine ziragera zikarisha n'ubwatsi nabwo bufite moisture content iri hejuru ariko twebwe twinvestisa noneho muri ayo mazi azaga complementing nibyo ya mazi aza kugikanya na bwa bwatsi noneho byose bikazana umukamo wo hejuru yego hanyuma rero ku kijyanye no kurinda uburwayi ubworozi bwa kijyambere wagabuye wubatse neza wazihaye amazi ariko biranashoboka ko zishobora kurwara muri ariko mbere yo kurwara habaho kurinda murinda gute izi nka uburwayi hari ibyo twakoze hari ibyo twinvestisemo byitwa sprays ni naho zijya kogera ubwo tubyita koga ariko ni ugutera umuti hari aho buri kabiri mu cyumweru hari umuti tugomba gushyira mu mazi inka zigacamo zirimo koga ariko nabwo ari umuti ugomba guhita ufata cya kirondwe cyaba ari igi ry'ikirondwe ryakiguyeho yaba ari icyo kirondwe
ariko uwo muti ukagera ugakuraho icyo kirondo. Izindi ndwara zitari ibirondwe haba harimo gukorora, haba ari z'ibihaha, haba ari n'ibicurane nazo zirabigira, habaho n'igihe cy'isazi. Inaha tuba dufite veterineri uri hafi. Veterineri rero iyo tubonye natwe buriya veterineri wa mbere ni nyirinka cyangwa ni na wa mushumba. Iyo numvishe nonanga turimo numvishe hari yitsamuye ngomba kuyireba kugira ngo ndebe amatwi ari hasi umurizo umeze ute ako kanya kugira ngo umenye niba yitsamuye gusa kubera bya vumbi bya bwa bwatsi bwumye aho kugira ngo uvuge uti noneho ibintu birakomeye duhite dutera hari imiti tuba dufite hano already kugira ngo duhite dutera ariko biterwa byose na guhora ureba clinical signs ibimenyetso by'uyibonaho ariko ikindi rero ni preventative byaba byo kuvuga ngo komera byaba ari hari ikirondwe cyangwa atari ikirondwe kabiri mu cyumweru tugomba kuzuza so iyo rero preventative medicine rero yego ukomeje kukijyanye n'ubwatsi uvuze ati ishobora kwitsamura nda bwatere no kwa bwatsi bwumye ubwatsi niba bwumye yegeraza kubona amazi ariko kugira ngo iburye nabukunze birashoboka ko bura bwatsi yaburya gusa nta kintu twongeramo tujyana twongeramo ibintu byinshi n'ibyo ndaza kubibereka yose ariko dushiramo iyo bwumye gutya gusa hari n'ukuntu natwe iyo umuntu arimo kunywa icyayi ashiramo isukari hari ibyitwa molasses ni ibisigazwa bya y'inganda zirimo gukora isukari abaho ibisigazwa bivamo byaba ari muri sugar cane mu bisheke iyo batangiye kubikamura hari ibisigazwa bivamo by'paste urayifata ukayivanga jerekani kuri litiro ijana noneho wanza nyuma y'uko dushira muri bibumbiro hakaza gucamo umuhungu afite melasse kugira ngo noneho ibyo bize no kuryoha yego so iyo niyo rero twongeramo kuri bwa bwatsi yego hanyuma rero cyubahiro batubwira itandukaniro kuri babandi bororera hanze bwa buryo zirirwa zizerera hektari 10 hariho inka runaka n'ubu ngubu bwanyu ibyiza byabwo ni ubuhe ibyiza biragaragara cyane bibone ni ku economizing space cyangwa ni ugukura umusaruro mwinshi ahantu hatoye gukoresha neza ubutaka iyo ubonye abagenzi bacu bagifite nk'izo hektari zose nta kintu na kimwe bahingamo cy'ubwatsi ariko inka zirirwa zizereramo zinywa amazi rimwe gusa ku munsi zigataha zarushye zarishije ubusa zikirirwa nazo zimena kubera zabonye ubwatsi ahandi so umuntu iyo atangiye gutekereza ikiraro no kwegereza inka amazi agashyiraho umushinga wakora ibintu nk'ibyo nawe atangira kubona itandukaniro mu mukamo urakoze cyane reka tugushimire wenda n'ikijyanye n'ubwatsi uko wakomeje kugenda umuntu abubika bya birundo cyangwa za beri ko bikorwa tuzabiganira ubutaha urakoze cyane shuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi Mworozi ndiza nashidikanya ko ikiganiro cy'umunsi cyarengera akamaro kuri uyu munsi twari Nyagatare twari mu ifamu cyangwa se bworozi bw'inka twaganiriye ku buzima bw'inka ariko cyane cyane bwa bworozi bw'inka bukozwe kijyambere twahereye ku buryo aho zigomba kuba ubwo ni ikiraro twabonye ko zigomba kubakirwa neza ndetse twasanze ko kubakira inka ugashyiraho beto cyangwa ahandi atari byiza inka itabona uko yisanzura ariko ikindi kandi twabonye ko kororera neza mu biraro aho kugira ngo inka zirirwe zizerera ku gasozi byongera umukamo zigabanya za mbaraga zikoresha zirirwa zizerera ziguhereza ifumbire hafi kumenya ubuzima bwazo umutekano wazo amazi hafi bikongera umusaruro cyangwa se umukamo nahawe rero kugira ngo ushyire mu bikorwa amasomo tuba twafashe kuri uyu munsi ariko n'ikindi kandi mugomba kuzirikana ubwishingizi inka ziri muri gahunda ya tekana urishingiye Muhinzi Mworozi aho mugomba kuzishinganisha ndetse na leta iranabunganiye ikiganiro cy'umunsi natwe tugisoreje reka ngushimire we twabanye nawe uje dusoza ubutaho ugeze akare kuko iyo wakererewe urabyumva hari ibyo ushobora wabuze jye nari Eric Ajeje ikiganiro cy'itari Tera Intambwe Muhinzi Mworozi naho ubutaha